Gushyiramo rimwe, ubundi ndaje nkuzanira akayi ko kunywa ahubwo. Ndi kumva wabanza ukampaho make nkagira ayandi mbika. Koramo inkweto. Nyasoza. Kuramo n'uwo mupira. Kuramo erega byose, kuramo n'iyo kora. Ese ibyo noneho ni ibiki? Uwo mukino bawita gute? Nkuremo nakora kinga, kuramo inkweto, kuramo umupira, kuramo kora. Niko bimeze. Hagiye Kuramo, kuba kuramo ariko ikizere. Vuba vuba, kuramo wivugishe. Nese kubimbwira wanarakaye ngize? Naragushatse, waranshatse, kuramo, kuramo. Sawa. Kuramo n'iyo sengere n'iyo n'ikariso. Nakoze chérie, noneho habaye iki? Ko atari uku dusanzwe tubikora, atari uku dusanzwe tubigenza, uri kunkurishamo imyenda yose, habaye iki? Byagenze gute? Umva, ntago turi kuburana, kuramo ibyo ukuramo. Komanda yanjye, ese nakugize nte? Kuramo ariko. Aha, reka nkuremo, ndabona aho bwakera waza no kunyikubitira aha da. Uri kuninze rega. Reka mbikore. Okay, ngaho ngwino hano ku buriri. Chérie, ko wahamye mu cyumba se, kutigeze uza muri salo, hari utuntu urimo? Sha, nari ndi kureba message za WhatsApp hano, abantu bo muri groupe dukorana, niba nta kazi bapanze. Wese bite? Cyanjye ni byiza, nari nibereye muri salo, ahubwo nari nje ngo untize kuri CD gatoya. CD ya CD ya filime? Icyayi se kutambwiye niyo cyayi? Yego, ukuntu isi ko nabonye wari uhuze gusa. Ukererwa. Oya, cyahiye. Urimo urasa neza. None se simbona nsa neza? Ariko buri munsi ugenda wongeraho nyine. Si ukubera bose. Sibyo rata? Sawa rero, reka ndebe, ubwo nawe nusoza izo SMS uraza. Chérie, chérie. Oui. Ngwino hano. Injira ukingeho n'urugi. Ndashoje. Kuramo izo nkweto. Ni ngombwa? Kuramo inkweto. Nyasoza. Kuramo n'uwo mupira. Kuramo erega byose, kuramo n'iyo kora. Ese ibyo noneho ni ibiki? Uwo mukino bawita gute? Nkuremo nakora kinga, kuramo inkweto, kuramo umupira, kuramo kora. Niko bimeze. Hagiye Kuramo, kuba kuramo ariko ikizere. vuba vuba, kuramo wivugishe. Nese kubimbwira wanarakaye ngize? Naragushatse, waranshatse, kuramo, kuramo. Sawa. Kuramo n'iyo sengere n'iyo n'ikariso. Nakoze chérie, noneho habaye iki? Ko atari uku dusanzwe tubikora, atari uku dusanzwe tubigenza, uri kunkurishamo imyenda yose, habaye iki? Byagenze gute? Umva, ntago turi kuburana, kuramo ibyo ukuramo. Komanda yanjye, ese nakugize nte? Kuramo ariko. Aha, reka nkuremo, ndabona aho bwakera waza no kunyikubitira aha da. Uri kuninze rega. Reka mbikore. Okay, ngaho ngwino hano ku buriri. None se chéri, ko naje ukaba utari kumbwira icyo wankurishagamo ibintu byose? Ikintu rero nagira ngo mubwire, erega buriya na Bibiliya iravuga ngo wizere umwana w'umuntu avuma. Habaye iki se nyine kutambwira? Ntabwo erega napfa kukwizera, buriya hari Ntabwo unyizera? Hari udufaranga nari nabonye sha, mwana wa mabukwe, nari nanze ko tutubara wambaye ngo utagenda utunsimbatsimba muri ariya masutiya yawe. Vugisha ukuri ngo ni ibyo. Ngo ni amafaranga se nikuzi? Ayo mafaranga wayakuye he yose? Itonde, itonde. Chéri, wampaye nkakoraho. Itonde, itonde sha. Wampaye nkakubarira. Mbese ukuntu Yesu agira neza. None se ndayakubikira ariko? Niyo mpamvu nakubwiye ngo ukuremo byose utagira n'aho uyabika. Wakoze ku madolari, wumvise ukuntu aba ameze. Nabyumvishe. Nsubiza, nsubiza. Wayanyije umunsi umwe se? Ahaha, sinakubwiye neza, utakuyemo wari kujya uyatsinda aho unsubije. Ah, basi nkubikirayo. Itonde nkwereke. Dore aya ngaya, aya uriya murumuna wawe na nyoko yirirwa bajarajara muri uru rugo buri munsi, buri munsi bansura, nizere ko ibibazo byabo biraba bikemutse. Urakoze. Aya ngaya nayo, ngo imisatsi, ngo inzara. Yose? Dore aya ngaya n'andi madolari 100. Idolari rigeze ku mafaranga 1000, ubwo niba 200,000. Aya ngaya ibijyanye ngo n'imisatsi, sinzi ngo inzara, sinzi ngo amavuta. Chéri, iyo ndirimbo nizere ko irangiye muri uru rugo. Murakoze, nzayabika neza. Aya 100 n'ayo mu rugo, aya ni ayanjye. Mu witonze, njya gusiga ndamurinda, kuko rero buriya ngo namwe mufite uburenganzira ku mutungo. Aya ngaya nanjye uba uyambikiye, ujya uyafite igihe cyose nyakubajije. Ration uzajya uyimbaza. Wampaye andi se? Andi se? Nkakubikira. Shaho, aya ngaya ko tuba twayavanye mu menyo ya rubamba, tungu turanjye ndabona. Ubwo ayo ngayo ugiye kugenda uyangize, kandi njye nakayabitse. Kuyangiza no Neza. kugira gute? Ngiyo muri icupa ngo mba ndi gusesagura. Hoya, ntabwo ari ibyo mvuze. Ariko nyine ngewe iyo nyabitse, iyo uyambajije sinyakwereka. Zana nayo nyabike urebe, ndayabika neza. Ahubwo kuri ayo ngayo y'imisatsi n'ibiki byose hasaguka akanyama, ntabwo nongera kurya inyama zo mu kabari. Ayo mafaranga yose se? Ahubwo ima kuri ayo ngayo tuze kuguramo inyama. Ariko ndeba ubonamo amafaranga akaba ari bw'umushiha uzamuka, ubu wakabaye byibuze uri no kunshimira ko mba naguhingiye. Umugabo mwiza, urakoze, urakoze cyane, ariko nayo yame. Umva, kamanzi, ubundi njye gushyiramo rimwe, ubundi ndaje nkuzanira akahe ko kunywa ahubwo. Umugabo ndi kumva wabanza ukampaho make nkagira ayandi mbika. Nabivuze ikunda ryanyu ry'amafaranga, aya ngaya yashize. Ubu se niyo mpamvu wankurishijemo imyenda, ngo kuko dukunda amafaranga? Ubu se nari buyahishe mu nkweto Uba gute? wayahishe mu Mu isutiye gute? Wari Mu guhisha? ikariso gute? Wari guhisha he? Ubu se nari buyahishe he hubwo ko nta n'imifuka nari mfite? Keretse wari kuyahisha mu nda. Mu inda se sinyizanye? Inda nayo irimo. Aha ndaho, genda, ndaba ndwariza kuri aya ngaya. Wasanga ntaraguteye inda. Sinagukira. Maze rero utu duherena natwo ugura utundi. Wamaye se kuri ayo nyine hakaza Amafaranga. kuvamo n'utundi. Ubwo uragiye urayajyanye yose? Tayi. Kuko Uzanira agaki? Aha, kereka umpaye nkayabikaho nkakubwira n'ikindi unzanira. Amadolari ntabwo bayazingazinga, uri kuyazingazinga, ahubwo wowe uraza kuya Si ukugira ngo nyabike neza se? Nsanga iyo nyama ihiye. Usuzizana muri ayo.